Kimenyi Ive ta ndagira ngo utangire utwibwira muri rusange Kimenyi Ive ubundi ni muntu ki? Eh murakoze nuko mu bivuze banyita Kimenyi Ive nkaba ndi yo mu garde wa Rayon Sports cyangwa se umukinyi wa Rayon Sports aba ndi no munyarwanda muri rusange. Yeah. Uvuka mu muryango w'abana bangahe? Mba mvuga mu muryango w'abana batatu. Ni nje mfura mu rugo abahungu babiri n'umukobwa umwe. Kimenyi Ive afite imyaka ingahe kugeza ubu ngubu? Ubu ngubu mfite imyaka 23 kondo wa Nancis. So ndiyandu bari ibyo. Hanyuma Kimenyi Ive tubwire dusanyize gatoya ku buzima burebana n'imyigire imikurire kuva uri umwana kugeza ubu ngubu muri rusange. Primaire yanjye nayize kuri papier kugeza mu wa gatanu kuva muri 2000 kugeza muri 2005 gutyo 2003 nibwo naje guhindura njya muri école primaire ya Gicukiro ni nawe narangije primaire yanjye nza kujya King David nka secondaire then naje kurangiriza secondaire yanjye aho bita Kabuga High School muri 2012 yani ndumva ari ibyo kaminuza nari narasuspanze bitewe n'akazi kubera ko nkiri muri APR twarakoraga ugasanga amasaha yo kuba najya kwiga niyo ntahiyemo bikamfata umwanya munini ugasanga ntashye nka saa 11 kandi aribwo amasomo atangira ndacikanwa biba ngombwa ko nsuspanda ndavuga wenda nibizashoboka nzabikomeza nyuma. Kimenyi Ive umuntu iyo akiri umwana ubusanga hari utuntu twinshi tw'utudega cyangwa se tw'utunyanga yagiye akora ku bwawe nka Kimenyi Ive utunumva kutudega cyangwa se utunyanga wagiye ukora ukiri umwana n'utuwe? Amadega yo narayakoze menshi cyane menshi rwose nk'iryo nazapfa kwibagirwa ni umukozi twari dufite yari ameze nk'ahakuzemo kera hari udusonga bugari twabaga mu ngo byibuka icyo gihe yari agiye gusonga ubugari agiye gusonga nkuraho agwa hasi bimuviramo umugongo nyine kurwara umugongo icyo gihe namaze nk'iminsi ibiri ntaba mu rugo naragiye kuba kwa tante kubera gutinya gukubitwa kuko mukecuru yari kunkubita hariyo minsi ibiri yose. Oya ntabwo nigeze mbikora kubera ko nagize amahirwe yo kugira umubyeyi wo kuba icyo wenda ngerageje kuba nasa mu bushobozi bwe yarakimpaga so ntabwo nigeze ngira utwo tuntu two gukorakora cyangwa gufata igihe kitaragera. Kera nari ndi muremure muri karitsiye urebye njyewe nakundaga kurwana ibintu twabyitaga kurwana imigeri navuga njye ndi metre mu migeri bakambwira ati nawe uzaze mu ngumi nkavuga ati wapi so nanjye ibyo binarabigiraga kubera ko aho twari dutuye cyane twari duturanye n'amasinema n'amasinesal ugasanga nanjye bimbamo cyane nk'aho wagira ndi nk'umwakta nyine kubera kureba filime cyane. Bo icyo numva cyambabaje cyane mu buzima ni uko kugeza isaha navuga ko hari nk'ikivi wenda ndi kusa cya muzehe ariko akaba adahari ngo abone ko nawe hari uwo yasize wenda agerageje gukora bimwe mu byo yakoraga cyangwa se mu byo yakoze icyo numva nashima ubu ngubu ni uko mama nawe aho wenda yasigaye ku mwanya wa muzehe nawe nizera ko yishimiye atavuze ati bansigiye imbwa bansigiye iki nicyo kintu numva kinshimishije. Ibyo bita udupetimo waba warabikoze nabyo ngibyo mu myigire cyangwa se mu mikurire yawe? Narabikoze ndumva narengeze nko muri 3e secondaire nibwo nabikoze ibyo
du petit mot ndumva aribwo nabikoze umukobwa wa mbere wandikiye n'iki wa mwandikiye ese yagusubije iki yari umukobwa yari inzobe ndabyibuka mwitaga Stella ariko yakundwaga n'abahungu hafi ya bose bo mu kigo so nge na umwandikiye mubwiye ko muri etude ya nimugoroba twaza kubonana ariko nigeza nsubiza ndumva ari naho ngabamenya byarangiye ndavuga ngiye kujya nigirayo ngere ntabyo dupapuro hanyuma bwa mbere kimenye Iva Tereta yarafite imyaka ingahe wigaga mu wakangahe icyo gihe utereta nta gikutaba warariye ku nshuro ya mbere wigiriyeyo natangiye gutereta niga hari sinzi ko nabyita gutereta neza ariko nigaga muri deuxième secondaire amwe butangiye kumva ngo ubaye mugabo ubaye mwansiye mu kigo ko nari ntangiye kwiyumvanamo nawe yahise ahindura ikigo biba ngombwa ko nsa nk'ubihagarika biza kongera nko kugaruka ngeze nko muri 5e secondaire nabwo rero ntibyaba cyane kubera ko 5e na 6e na 6e externe nago rero ngeze ngira ayo mahirwe cyane nanone yo kuhita natangira gutereta muri ubwo buryo hanuno wakundanye n'umukobwa ukavuga uti namufatije neza mu kumva ukumva ko mubanye mu rukundo hari ryari niba atareba ngo umukobwa yabarinde ni muri 2012 2013 kugeza 2014 umva ari imyaka 3 nibwo nabaye mu rukundo runini rw'imyaka 3 ni hafi n'igice bamwita Latifa ya ni bamwita Latifa niwe muntu navuga natangiye kumenya gukundaniraho kandi tunakundana igihe kirekire hanyuma kugeza ubu ngubu kimenye Yves ahagaze gute mu rukundo afite umukunzi se kimenye Yves ko tubona abakinnyi bamwe muri bagenzi babe barimo bambikana impeta n'abakunzi babo kimenye Yves yababitekereza iki bo mumagaze neza mu rukundo niko nabivuga nta kibazo nibyo kwambika impeta na biri imbere nibyo umuntu abateganya ariko nyine hari ibyo umuntu abaki agitegereje nk'akazi ni hari akazi kazi cyandeba nabyo ndizera ko n'umwanya wabyo nuza umuntu azahita bijyamo akanda akabikora kimenye ive nimba atari banga umukunzi kuko uri kuvuga nimba uri gutegura impeta byanze kunza ufite fiance nimba atari banga wa mutubwira arazwi hari ariko navuga arazwi ya bamwita Uwase Muyango Uwase Muyango nabiri imana nibishaka kuko ari igena byose ndizera wenda nta kizabamo mu biri imbere bizabishaka kubaho ntago navuga umwaka runaka nejo bishobora kubyuka bikaba narya bishobora kubyuka bikaba byose ubu ngubu ntago ndabishyiraho focus cyo ndi kureba ni nakazi kwanza kugira ngo mbe na stable muri equipe so ibyo ngibyo nabyo ndizera ko bizaza nyuma bidatinze kimenye ive mbere yuko tujya kubirebana na karriere umupira w'amaguru reka tuganire kubirebana na social media gatoya urumwe mu bantu mu minsi yashize bagiye bagorokaho cyane kuri social media tubona amafoto n'amavideo atambukaho tubwire muri rusange ubundi biriya ukibibona ku bwawe wabyakiriye gute n'ubu ngubu kubivuga mba numva bingora kuko nyine ni ikintu sinzi nimba navuga ko ntago cyavaho kwa kuri njyewe ku zina ryanjye cyangwa ku ishusho yanjye ntago cyavaho ariko no kubivuga birangora cyane bijya bibaho hanyuma hari umuntu hari umwe mu bantu bakunda gukoresha social media cyane n'ubu ngubu tubona Sir asa naho akirimo kukwataka biriya byo ubifata gute ariko ataka birebana n'urukundo rwawe na Muyango uwo ubifata gute n'ibintu ubona ukabyinyora cyangwa hari ahandi bantu bigutusha bo byaba ikibazo avuze wenda ibitariho ubwo byanakite nabyita ko ari ikibazo ariko mu gihe avuga ko avuga ibiriho mba numva kuri njye nta kibazo kirimo hanyuma kimenye Ive na Dididoro bapfuye iki ko tuzi ko mwabaye mu rukundo tubona no kuri social media muvugwa cyane mu rukundo burya abantu bafite byinshi bapfa bafite byinshi badahuza bikakomeza cyangwa bikanga hari ibyo twapfuye cyangwa sinavuga ko hari ibyo twapfuye hari ibyo wenda tutabashije kumvikanaho tuma tudakomezanya urugendo iki cyatumye uhitamo Muyango mu bakobwa benshi tuzi kuri umustari muri no mugina abakobwa benshi bakurikiye bashobora no kuba bakwanjye babwira ko bakunda iki cyatumye uhitamo Muyango mu bakobwa benshi bari muri no mugi ari hariye afite kunari unique cyane aritonze kandi ibintu bye bikora ku murongo adahubutse ndetse mu gihe gito wenda mumenyemo agerageza kuba umuntu
navuga unyitaho bishoboka ya mu kazi hanze so ari ararenze cyane niko navuga describing umukobwa mwiza imbere ya kimenye ubundi no physical appearance ni umukobwa umeze gute kugira ngo nabantu bete banumvira none na ubwo wenda na muyango nuko ateye mbere na mbere ubaha imana ubaha umuryango wanje akanyubahira nakazi nkora kanyubira nakazi nkora of course akanankunda birumvikana ya nuko yabasa kose uko abameze kose gusa akora ibyo ngibyo mvuze niwe numva nge oya Kimenyive urumwe mu bantu bakunda kugaragara muri style z'imyambarire itandukanye muri rusange ubundi Kimenyive iyo yumva yambaye neza yikwije akaba aryohewe aba yambaye gute njeye numva nambaye neza mba numva nambaye costume full kabisa chongo na costume nibwo mba numva nambaye neza bivuze ko umukobwa ukunda yubaha imana wewe wabusengera muri edini ndo mu catholic buri cyumweru rujya gusenga cyangwa hari ubwo ubura n'umwanya bitewe wenda nkiye dufite nka entraînement mu gitondo dimanche cyangwa se match nibwo ntajyayo ariko ubundi njyayo cyangwa se nkabwira mama kamfasha nawe akandagiza imana hanyuma Kimenyive iyo utari mu kazi kawe k'umupira w'amaguru umunsi wa buteye gute kuva mu gitondo kugera nimugoroba mu gitondo ndabyuka birumvikana ugafata douche breakfast iyo nta myitozo ihari nkora ka gym gace nk'isaha imwe n'igice agaruka mu rugo nka récupérer lunch then narangiza nkari amafilme yanjye nkanaruhuka nk'amasaha abiri kugeza nimugoroba iyo nta mama mace y'Iburaya haramwe namwe ukuvuze ko ureba amafilme ukunda izi ti genre za filme amaseri ariko ya maxio ntama kwirebana n'umuziki bwo umuziki nawo waba uyumvamo nimba uyumvamo nuwe muhanzi ukunda indirimbo igezweho kuri wowe kugeza ubu ngubu ni iyi nge nkunda 21 Savage Iburayi wo muri Amerika kwa wo muri Amerika niwe nkunda indirimbo ubu ngubu navuga ko igezweho kuri njyewe niyo bita My Baby ya Joel hanyuma tubwire noneho kariyeri y'umupira wawe w'amaguru yatangiye gute muri rusange unatubwira uko wagiye uprogressinga kugeza aho ugereye ubu ngubu muri Rayon Sports kariyeri yanjye navuga ko ntago ari nini cyane ariko nayitangiye nkiri muto cyane ko nakinaga umupira so ndibuka bwa mbere banselectionnye muri ekipe bita Imena yatozwaga na coach Mateso nyijyamo mu gihe kitarenze nk'amezi atanu atandatu mba selectionnye muri ekipe nationale ya Modo 17 yaje gukurwamo na Botswana hano ku mapenalty nyuma yaho nibwo naje nanone kujya mu isonga nyinamo imyaka ibiri isonga nyibamo imyaka ibiri ya imwe yakinnye mu cyiciro cya mbere ikamanuka no mu cya kabiri nzamukana nayo nibwo nahise njya muri APR muri 2014 nivemeje ubundi APR nerekeza muri Rayon Sports hanyuma tubwire muri kariyeri yawe yose yo gukina umupira w'amaguru utubwire umukino wibuka wagushimishije utubwire n'umukino wibuka wakubabaje umukino wa mbere wanshimishije no wa Rayon Sports na APR twakinnye Nyamirambo icyo gihe twara match yarangiye ari kimwe ariko nabaye man of the match niyo yari derby yanjye ya mbere nibwo bwa mbere nari nje muri championnat y'u Rwanda mvuga ngo wenda ndamenyekanye so indi match rero yambabaje ni match ya APR twatsinzwe na AS Kigali mu cy'amahoro dukurwamo na AS Kigali kugeza ubu ngubu kuva watangira gukina umupira w'amaguru niki gifatika umupira w'amaguru umaze kukugezaho ku buryo nawe ukirebye uvuga uti coup de chapeau umupira w'amaguru wanjye na nyina nibura hari ikintu ngejejeho ya birahari byinshi bifatika wenda ubu ntago hano nawe nabikubwira ariko ubutanza bikubwira wenda mfite n'ibimenyetso bigaragara ariko ndabishimira Imana ko birahari bifatika kabisa Nyuma tubwire muri ekipe yawe nshya ya Rayon Sports ukigeramo na ekipe wasanze gute abakinnyi bakwakire gute ubu ngubu ubanye gute n'abagenzi bawe na ekipe yatwakiranye urugwiro rwinshi cyane suko nabikekaga ariko naje kuyibona ku munsi wa mbere abantu benshi ku kibuga na n'ubu ngubu ubona bakikwishimiye bakikwifuriza ikaze kandi umuntu amaze hafi amezi abiri abakinnyi bo harimo bamwe na bamwe twaraga muri ekipe nationale kumva ko bo bagenda bagerageza kukwereka umuyobozi akora gutya abishaka kuku dukorera ha tubaharuka ari tuhagera amasaha naya ibyo bagerageza kukubwira wenda bya ekipe ariko ibindi byo
twadusanzwe tubonana nabo tuvugana nabo mbese nago twatinze bo kuhita tumenyerana muri equipe ya Rayon Sports umukinnyi mwese muvuga tuti uyu nguyu azi kwambara kurusha abagenzi bacu ninde Mungu nago ndabamenya bose muri Rayon Sports na kwa ko nyine ndacyari mushasha abenshi tuwaduhurira muri equipe za equipe ariko nzanza ndabicunga mu minsi mice ndabimenya usetsa cyane ninde Saddam hanyuma uri timide cyiza ni uri timide ama utinya abakobwa sindabimenya kuko nago umuntu ajya kuvuga ngo ajya kuvugisha umukobwa yikubwire kandi bose sindamenya nyine uko bameze neza ko amakimenye Ive we tuvuge nk'ubu ngubu twicaye urumva ushaka gusetsa nk'abantu kira nk'akantu kawo watubwira wumva nawe usho ukavuza abantu bashobora kuba baseka bakarambarara ko binongwera cereka ngabya bibaza ahubwo mujya mubaza kikananira nico cyazabasetsa nawe wonde gutya bo byangora kuvuga ngo muvuze inkurira abasekije biterwa na story turimo bigiza bakinyi n'iki Hongura na bamubeshi kabisa sinzi biragoye nyikwita na bimbikura vuba vuba nkahita na sinzi biragoye ira match ale hilari yari fita mateka si kuri Rayon Sports gusa kuko nange yari yafite kuko nabayobozi barazaga akambwira ati ya Rayon Sports atsinze yari hilari harimo papa wawo urumva ko hari ikintu bivuze nange byamaga message nini cyane byamaga ikintu kinini ngomba kugenderaho cyangwa se ngomba gukora ira match ya 94 narayirebye batsinda yari hilari narayirebye mo sinayirebye yose ariko nagerageje kuyireba ukuntu yari imeze muri kiriya gihe bitandukanye n'ubu ngubu ariko intego ni imwe ya kiriya gihe niyo ubu ngubu intego ni imwe ubu ngubu wenda biba byariyongereye cyane kandi bo navuga ko ari nk'ideni wenda muzena nari murimo nubwo adahari ira match ni mbara itsinze nange ubu ngubu ngomba kuyitsinda ahari akavuga ati ari kugenda nyegera kandi ndizera ko byose bigishoboka match retour ya uko byahinda kose tugomba kuyitsinda.